Murakaza neza kuri EDTV. Dusuye umusore witwa Harmonize, nibyo? Harmonize, amakuru yawe? Yeah, fresh. Amakuru yawe ni meza cyane. Yeah, cyane cyane. Uzi Ikinyarwanda? Ndagerageza. Uragerageza? Yeah. Ariko ukunze kuba Tanzania? Kenshi na kenshi. Show zawe nyinshi bazikorera Tanzania? Tanzania, Miami, yeah, akenshi. Akenshi. Iriya ndirimbo yitwa Mama nabonye ikunzwe cyane. I love you, mama. I wanna talk to you. Hello, mama. Naje gusanga abamama badufitiye ntuza uruhare runini kuba turiho n'abamama. Agutwita amezi 9, akakubyara, akagushyira ku isi. Yeah, aho ngaho niho naturukije igitekerezo cya kiriya ndirimbo Mama. Yeah. Harmonize, uyu mugabo kuri inyuma ni iki cyawe? Uyu nguyu ni umupampe wanjye. Amfitiye byinshi, ni umunyamabanga wanjye. Uyu nguyu niyoboye ba batipe bajya bandinda. Yeah. Ko mbona we atari jeya nkawe? Uyu nguyu yagiye kwiga sataci mu Bushinwa hose hose. Urebye nubwo ari mutoya, ariko ajya kubatoza. Yeah. Ararenze noneho muri karate. Ni mubi Kung fu. cyane. Eh? Efo. Uramukunda cyane, mumaranye igihe kingana iki? Tumaye imyaka myinshi, ndakeka ninjira muri music si imyaka 15 nyirimo. Uyu nguyu turacyari kumwe. Yaje akiri muto, yeah. Sha, ndabona ufite akaboko kabo kabisa. Hey, twarakoze, biraharanirwa. Ibintu byo guterura bimazemo igihe kingana iki? Ibyo byo guterura ntabwo nyerura. Mu dusiporo dusanzwe, agakorosi, utupompaje, ntabwo urebye ntabwo nterura cyane. Harmonize, Yeah. turabizi ufite amafaranga menshi cyane. Muri aya mafaranga hari basi abantu batishoboye ufasha? Abagufasha ni benshi, benshi. Abo wafashije se ni nk'abangahe? Sha, ni benshi cyane. Nk'ubu hari ibigo ndihira amashuri, hari abahanzi benshi ndi kuzamura baba underground. Ndira ntuza studio yanjye irabakorera cyane cyane. Ni benshi cyane. Harmonize, Yeah. akandi kabazo k'amatsiko: ni iki cyatumye uva muri Wasafi? Nk'uko nabivuze, nzahora nanabivuga. Uriya mujama rero. Uwo mujama ni uwuhe? Wamuvuga mu izina se? Ndumva atari ngombwa kumuvuga, ariko Ariko nyine abaturage nkatwe ntabwo tumuzi. Wamuvuga mu izina tukamenya uwo ari we. Diamond buriya rero yaje kugira ikintu cyo kumva ko ayoboye. Urabona barica mavoko bose, yabajyanaga uko yishakiye, ariko twanze agasuzuguro. Baragiye gushinga iriya label ari uko maze kubona ko urwego rwo kudusuzugura rugeze kure cyane tu. Guhitamo gukora ibyawe, ariko ndabona uticaye, uri gukora buri munsi, buri kanya urakora. Ninde ugutera inkunga se? Ninde uguha amafaranga se? Mbere na mbere ndashimira perezida wa Repubulika Tanzania. Buriya niwe twahaganiye neza cyane. Magufuli, niyo mpamvu waririmba ya ndirimbo ya Magufuli? Niyo mpamvu nayisohoye. Buriya uriya musaza kabisa atiwe neza cyane, burya azi gushyira mu gaciro. Nabonye Magufuli umukunda cyane, uririmba indirimbo Turakundana. za Magufuli nyinshi, Duherutse indirimbo z'igihugu. gusohokana ahantu turaganira. We Magufuli ndamwemera cyane, ni umuntu ukunda music cyane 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 kabisa, ashyigikira ibihangano byacu. Sasa ufite iyihe gahunda ku mfubyi, ku bantu nk'abo batishoboye? Ufite uwuhe mugambi? Nk'uko mubibona, naje mu Rwanda. Buriya mu Rwanda ndahakunda. U Rwanda ni rwiza. Aho na nk'umupampe wanjye. Naje gusanga ko gahunda yo kubahiriza iki cyorezo cya coronavirus barayikunda cyane. Buriya u Rwanda ndarukunda, Kigali, Nyamirambo, hari n'ahandi bita i Remera. Ndahakunda cyane. Umusaza Paul Kagame burya naje gusanga ko yahinduye byinshi guhera 94 rwose. Yakoze ibintu byinshi cyane. Buriya naje mu bintu byo guteza umuziki nyarwanda imbere. Nabonye wakoranye na Marina indirimbo. Iyi ndirimbo twarayikunze cyane. Kuki Diamond we muri East Africa nta muhanzi akorana nawe indirimbo, si muri Tanzania gusa? Wabuze impamvu atakorana n'abahanzi bo muri East Africa usibye Tanzania gusa? Wabuze impamvu rwaki batakorana indirimbo? Ntabwo napfa kumenya ngo impamvu ihari, ariko buri muntu akora ikintu kimunezeza. Birashoboka ko wenda ababona ntawe bakorana, ariko iyo ntawe ndumva atari impamvu. Gusa akenshi birumvikana ko iyo ubonye umuntu mukorana cyangwa ubona ibihangano bye ari byiza, ntabwo mwabura gukorana. Mu Rwanda naje gusangamo harimo abahanzi benshi cyane. Urugero nk'abari abapeti bize ku Nyundo, ba Igor Mabano, naje kubona ko bakora ibintu bizima. Ahubwo sinzi impamvu wenda uriya mutipe adakorana n'abantu, ariko no mu gihugu cy'iwacu Tanzania ntabwo akunda gukorana nabo. Akaba nabo cyane. muri Wasafi gusa bonyine. Yego. Sasa Harmonize, ni tuceka ko ari indirimbo muri busohore muri ibihe. Ndabona uri muri Rwanda umazemo igihe kinini cyane. Ninde mu muhanzi wo mu Rwanda mujye gukorana indirimbo mu minsi mikeya? Ntabwo nahita mbishyira hanze kuko iryo ngiryo aba ari ibanga ryanjye, niho tugiye gusohora indirimbo. Gusa hagati aho ngaho, muri ino minsi mike cyane, ndakeka ino coronavirus izarangira dusohora indirimbo nshyashya n'umuhanzi arahari, twarayibikoze n'umu producer uri kuyikora. Gusa twabivuze ko tuzajya kuyikorera muri ntuza yanjye. Ndabona kuko ibyo turi gupanga. Harmonize, ndabona uri kunywera agacyayi. Ukunda agacyayi cyane ariko. Agacyayi. Agacyayi ko mu k'u Rwanda. Agacyayi k'u Rwanda kararyoha. Kararyoshye cyane. N'uduce gatandukanye. Ubugera na teremusi mu modoka. Ntabwo haburamo agateremusi rwose. Kariya numvise ngo gaturuka mu ntara y'Amajyaruguru, kaba karyoshye cyane. Kararyoshye cyane, wakumvishe. Buriya nshaka kuzajya gutembera za Gicumbi. Za Gicumbi hakunda kubaho ka cyayi cyane. Numvise ngo habayo ibishanga bibayo icyayi. Yeah. None se aba bantu bahinga iki cyayi ubafashije iki nka wowe Harmonize usanze ubonye ukuntu ubonye icyayi cyacu kiryoshe, wadufasha iki se basi? Nkimara kubona uburyo ka cyayi k'u Rwanda karyoha, nahisemo buno. Ejo bundi nagiye ahantu bita ku Murindi, nkorayo akantu ko gufasha abaturage basoroma icyayi. Mfiteyo n'umurima, nahise ngurayo umurima bitewe n'uburyo nkunda icyayi cy'u Rwanda. Wishyuye amafaranga y'amanyarwanda, wishyuye mu Tanzania? Akenshi nkunda gukoresha amadolari. Okay, wishyuye amadolari. Ni byiza cyane. Harmonize, turagukunda hano mu Rwanda. Na EDTV iragukunda cyane cyane, tugukurikira. Turakeka ko ari indi ntara u Rwanda ruzageraho mu gihe tukubonye, ko tubizi ko uri umuntu w'umusitari, utikoraho, urahumura. Cyane cyane. Mu Cyane. bahanzi bafite amaboko manini, bahanzi bafite ibituza, mu bahanzi b'ibogari urimo wa mbere muri East Africa. Turagukunda cyane, Harmonize. Murakoze cyane. Ndabakunda cyane. Sawa sawa, ibihe byiza, Harmonize. Murakoze cyane. Iyo ni TV Edi, turabakunda cyane. Murakoze. Mutusurize Diamond nimusubirayo, tunayo turamukunda cyane, azadusure.